Bine, vii ce te ești așa. N-ai urmă. Ano, mă zic cu gifungu. Să ne eză, Coco. Să ne eză. Așa. Mă anga, mă cu gifungu. Mă. Abuia, e aziko haburaho ubugari gusa. Mu mategeko y'ifungo nuko ugomba kwirisha ubugari. Ubundi mu mategeko y'ifungo kwirisha ubugari ukarya wicaye hasi. Nyine ukarya wicaye hasi nta kintu wambaye n'igitenge mu mabere gusa. Iyi ni mategeko gushyira. Wicaye mu nda wicaye hasi. Wicaye mu ntebe ntabwo byarya. Nemera. Urumva? Yego. Nagi ni kirungo. Ni kirungo ushyira mu buryo bikagira bikaryoha nyine. Niwe urungo bindo bashyizemo harimo seleri harimo poivro harimo sauce tomate harimo inyanya harimo ibitunguru harimo salsa harimo salsa no sauce tomate we harimo fish masala fish masala ma beef masala harimo urusenda Kanuka gasenda karatwika koko. Bigomba kabiri spice. Eh, undi bigomba. Dore ubundi sauce ukuntu uyu huta rero. Hiji. Nana ko ifibanza ariko kureba ino. Umuntu ari kwigira muri kamera. Wi. Yo fino agira washa cyangwa kuyirira. Nako. Nako ndi kwirira. Niyo ukenishe. Nako ndi kuyirya ariko dushira amakara. Yatani bagiye kukubwira dore harimo na kateye. Ukenishe ibintu byo kujya dushaka ibintu. Nyine nitumara gukina ndahita ndibwira. Ndabibara ibice byayo. Kuyirira mana. Data nakucaka kwirya mana. Nase ndayigikira kumva. Avuye ibango. Ntabango. Yagiye burayara uko yakabaye ije hariya. Igiye gukina nasanga hari agace kawe niba hava wijisho ndayiza nayo gusa ariko isamake muzayimenya kidomanya kidomanya ntabwo arayimenya na mandendera munabibwira aratimuye mandendera wayiza ariko tumara kuyikinisha yanjye akana iyi ni yanjye yawe sugura uyu mutwe ni wawe papa sama iyi sene ariko ntabwo yirimo gutya ndakunda kuvuga ibibazo online naje gutekereza kuri wowe urakora kusi hano ushinzwe gukina ugahembwa ugura propose hano none se bisobanura ko dukina ishuri ntari burya ntabwo bishoboka e ntari bina kwa mwe burya kase burya kase ngera mu mwana ntari gukira usenda Aku cakap cinta mulu. Aku ingin cakap dengan dia. Aku tak boleh cakap mulu. Nah, aku jadi aku kerja sah sista umur. Kamu lagi ibu. Kamu tu nyawa tu ibu jangan kamu diuze. Bukan aku sih. Musiru aku main nak. Oh ya, kau lihat film ini. Minta bila nak kau tu main. Nanti was ini sama. Wajya mutekereza neza kati uri kuryuma yego masashe amazanina arabura mu
Abiri uranzura tunaniye. Okay. Hanyuma abantu benshi bishyiramo yuko isamake ngo idatetse neza ngo itere ibibazo igira gute akantu gashobora gutuma uteka isamake ntishye neza igatera abantu ikibazo ni ubusko uya hari ubusko ndabyumva isamake urayitetse ushyizemo ibi ngibi ukoze ibintu byose ushyiramo umuriro muke mwinshi bigenda bite ushyiramo akarero gakeya igashya buhoro buhoro ubu ni ubuhe bwoko bw'isamake terapia ndagaruka mu kanya bamwe bashyira ifarini se baru kugira ngo bigende bite bariya abari kugira ngo baziteke zidashwanyuka ifarini tumaze zengerana zemegerana zikumu inyanya zirajyamo ryari inyanya ntabwo zijyamo ariko niyo bishatse uzishyiramo ubwo ni ukuvuga ngo ni mu birungo icyose ikaba kita agapaniye nabo uyishyiramo warangiza ukayifungiramo nyine kugira ngo igufashe gushyira ubwo nushyira ku makara uzajya ubasha kuyihindura kuyihindura nayo ufatishije iki ngiki agahanagura hano ku meza n'ahandi hose ubwo rero kuko nsanga meza excusez-moi arahita ajya kwishyura ibindi kiri excusez-moi Wano, we, uri gutegura. Yego. Nono muzanire na gasosi abari bwo cyabite fashe cyashobora we are ready to come ali azere nono nyuma wowe harimo nko kunywa ku gasosi nyuma muzanire n'ubwo muzanire n'ubwo muzanire n'ubwo muzanire n'ubwo muzanire Tereke.
ibyo bintu byinshi cyacyo aho se sana no konzana na nasukura no bona bakuzi kugisa ya ayiko yemwe urahita wangura kusuka tujende noza tujende Steve nibyo Steve, sorry. Action.